Urugo rwa hano. Ubona madamu sinzi aho yaganye. Umva muko. Uko rutagira n'isabune ngira ngo uru rugo niba ndi umugabo muri uru rugo, niba ndi iki. Niko muko, niko muko. Kose n'abana basigaye bansuzugura. Umva muko, yewe yewe wa mukobwa we, ariko si uru rugo umuntu ni ukubyuka ahamagara munye uko muko. Umuntu arajya gukora, nta gufata ibyo kurya, nta gikoma, nta byo kunywa. Hari urugo nashatse mpubutse, aho bukera ndaza kwisubiraho kuko uru rugo rurananiye. Papa, byatunganye ibyo nari ndi gukora, akanze mwuzane. Ngaho ngirira vuba ndebe ko nagera mu murimo. Papa, gira agatebe we wicaye. Yego rata mwana, uwagira yagira wowe. Uwo mwakira igikoma nabyo byari byatunganye. Ese ureba ubundi nkawe iyaba nyoko atagihaba akaba ariho gusa afite. Ese muko kutujuje iki gikoma gishijemo muri teremusi? Ye madamu. Papa, mwana hano se reka urase iki gikoma ati Oya. wawe wakoze iki muri uru rugo? Da nako umukobwa yarampaye. Ariko zana ukora iki muri uru rugo? Isuka yanyishe gutya utaba ahangaha. Mana yanjye, nk'ubu uyu Uzajya uza uje nk'ubu uyu guturinda ni ahangaha umugore nta Imana bindi yampaye bintu. cyangwa Nta ni kandi kazi igihararo. guturinda gusa. Anje, anje we, ubundi wakiguha. Nkawe Anje we. ubundi nkawe Anje, ubundi ni wo ukorora inshinzi y'umukobwa mfite, ubundi upfana ikinazo. Ubona hari ikinazana muri urugo ku buryo wamusukira urukoma Mbese mama, rungana kunywa gutya? igikoma ni ikibazo? None se igikoma haha iki? Ntabwo ari njye nawe twirirwa twikurunga mu murima twe. Ariko mana yanjye, ariko ubu ni iki nakora kugira ngo umugore ajye anyumva icyo musabye akimpa? Niba mbyutse nshaka kunywa igikoma akaza akakinyaka ngo ntacyo nkora, uhereye uyu munsi kanisubireho njya gukora ndebe ko yajyamo icyo nshaka cyose. Agakoma kanjye uriya mushenzi w'umugabo wari ukanyweye n'ukuntu kaba kamvunnye. Ashinze imbere wawe. Ada, ni wowe umbwiye gutya. Agenda ujya guhinga. Wowe umbwiye gutya. Oya, genda uhinga buriya butaka nawe wumva uko bumeze. Uzajya wirirwa ku isantere ngo uri kugira ashe genda ujye urya ibyo wakoreye. Ntukajya uza gutega inama. Ave ngende kangende. Urugo rurananiye nkiri mutoya, ariko nta kundi, ave njye kuhinga. Naramukundaga, naramukundaga. Ubu agiye saha nyasize, mbese ubu wambwira ngo amasuka y'abandi agiye he none? Saha ngaha, mbese ubu wambwira ngo amasuka y'abandi agiye, mbese ubu ndabigenza ute noneho? Ubu wambwira ngo zigiye, mbese ubu wambwira ngo isuka ziganye, wambwira ngo Muze. Muze. Barazijyanye we, noneho ntago ndabakira, barazijyanye. Usuya wabaye iki? Urahopa ese? Isuka. Umva nkubwire. Mwana we. Umwana bita Ange uramuzi? Isuka barazijyanye. Wandangiye ku mwana bita Ange ko inzira zahindutse, ntabwo kiri kuziba. Baranyica noneho. Musaza se. Ariko kumbona buri munsi mama na papa bahora batongana bapfiki. Mama, kambaze mama. Mama. Karame mwana wawe. Hari akantu nshaka kukubaza. Kumbona we na papa muhora mutongana buri munsi mupfiki. Ariko ibyaswe ntabyo icyo umenya weho buriya. Ibiki se mbona? Reba isaha atahira. Igihe atahira ntukibona. Iyo ndi kumwe nawe turi guhinga twikunenga, hari wamubona ari n'isuka n'imwe yafashe. Reba ibintu byose dukora aha ngaha, ahubwo wowe upanga ikinazo. Urashaka kwigira ikirara nkatwe yirwa gutetesha. Ujye ufata isuka tujyane guhinga, dore siko byaramuyobeye. Ejo utazamujya inyuma nawe ugahinduka ikigoryi nkawe ukajya wirirwa ku isantere. Ibyo ni kazi kawe. Nose mama, ibyo ni byo mupfa. Buri munsi mugahora mutongana, wenda azisubiraho. None se Yesu umaze kuba mukuru ntubibona? Buriya ntabwo ubona ibintu akora. Niba atashye ngo nagaburirwe, niba atashye ngo igikoma mu gikombe, ubona yakoze iki? Hari utwatsi tw'inka azana, hari isuka ubona afata, wari wabona dusarura byibuze akanikorera ibyo twazanye ngo abigeze mu rugo se. Narangiza yirirwe ku isantere bari kumushuka ngo aje guturinda njyewe. Uzabaze. Yewe, kajye kureba umuntu ukomanze. Ange. Karame. Ni wowe. Ni njyewe. Komera cyane. Ndakomeye. Cyo, kuri kunzuza sutanyewe. Niko. Nubwo ninde uri yose? Nta muntu uriya, ni mama, ariko yaragiye kugera, inziza agiye kugenda. Ariko nizere ko adahari. Ni karibu se? Ni karibu. Ntimukumbuye, ntaje mbaririza iwanyu. Nabaririje narushye. Agatebe ni ngaka muno akiriho wicaye. Agatebe ngaka aba wicaye. Ewe. Ange. Ayicara tuganire nyine. Kamenice tuyo turaganira. Iminsi myinshi. Kuri twese. Ase ko wabuze. Ntago ari cyane ariko. Aha. Nanjye naragiye. Nanjye naje. Avuga ati mbaririza iwanyu mamenye. Ange. Karame papa. Nyoko ari. Ari wanze yagiye gukora. Ibintu wa. We uri wa. Ange uyu si umukozi. Uri wa. We uri. Ange we. Karame papa. Ange. Uyu muntu yinjiye ate hano? Nose Kenny papa muziranye. Ndiko na muri korana n'abantu baziranye. Nta hantu tuziranye wowe. Nta hantu tuziranye. Nta hantu tuziranye. Nose muri gupfa iki kandi? Ange wambabari. Kenny muziranye papa. Ibi ni iby'abantu. Coco gusa. Wageze hano. Kisi cya kigabo. Iki cy'amasuka.